Muraho mwese, wowe ubasha gukurikirana video zanjye, nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe, channel yanjye ni Rose Care, nkaba ngushishikariza kuba wakora kuri subscribe, ugakora share, ugakora like, ugakora comment, byanshimisha cyane, nashimira abantu bose bankurikirana, abantu beza ndabakunda, nkabanza mbere na mbere reka mbanze nshime Imana, ndashima Imana ishobora byose, Imana y'ukuri, Imana ifite imbaraga, Imana itegeka bikaba, Imana ivuga bigakomera. Rero mbere na mbere wowe unyumva jya ushima Imana. Imana agenda ayikunda mu bihe byose. Yaba mu bihe bibi, yaba mu bihe byiza, ngomba kuyikunda. Kandi ngomba kuyigumaho iteka n'iteka ryose. Okay, uyu munsi rero ntatinze mu magambo gusa. Impamvu mvuga Imana ni uko nkunda Imana. Kandi hari igihe ndeba n'ibintu byose n'ibyo mba ngiye kubaha byakozwe n'ibiganza by'Imana. Umuti ukuvura Imana niyo yawuremye. Uyu munsi rero ndashaka kugwereza umuti mwiza mwiza kabisa. Uyu munsi ndashaka nkwigishe uburyo ibyo wakora umurozi ntabashe kukuroga, ntabashe nubwo tuvuge par exemple agiye kukurogesha yenda wabonga bo baroga abantu sinzi aho ba tuvuge par exemple agiye kukurogesha, agiye kukurogesha iyo agezeyo bagakora ibyo bakora, uwo murozi uri kukuroga ntabwo abasha kukubona. Kubera iki? Abarozi bafite akazi kabi ko kwangiza abandi. Ntabwo mbikunda, ntabwo mbikunda. Niyo mpamvu mba ndi gushakira buri muntu wese ubasha kugera kuri video yanjye akabasha kuyumva, akabasha no gukurikiza ibyo navuze. Okay, mbere na mbere kwanza na ndi yakisiza ku bantu bampamagara muri benshi mbabashye. Naba nano hari abantu bampamagara guhera saa 10 n'imwe mu by'ukuri mba nkinaryama, ntabwo telefone zimaze kunyica amatwi. Basi mujye mumbabarira mwandike message, sibyo? Bo iyo wanditse message hari igihe mbona akanya nkajya kuri telefoni nkareba ama message nkayasubiza, ariko ntabwo mvuze ngo njye kwitaba buri nimero impamagara. No guteka sinabasha guteka ngo mbye, nta kintu na kimwe nabasha gukora. Nakwibera gusoma telefoni yahamagara yakupa nkahongera nkitaba undi. Mbabarira pe, ujye wandika message njye nzisubiza. Na telefone zimwe na zimwe hari igihe umpamagara numva ndi muri mood nziza ntananiwe, numva amatwi ntameze nabi nkakwita. Ariko ibiri byiza kuruta ibindi wanyandikira message, sibyo? Okay, reka tujye sasa kunani ku isomo ryacu. Wowe umva video yanjye, sibyo? Ndashaka nkwereka akantu gato gato wakora umurozi yajya kukurogesha ntakubone, yaza no kukuroga iwawe ntakubone ibihe byose. Imana ni nziza. Buriya mu bintu mu biti bihari bivura by'ibitangaza, igiti kinani cy'insina ni icya kabiri ku biti bivura by'ibitangaza, niko nkubwiye. Kuko guhera ku mizi yacyo iravura, ku kiriya gitumba tumba cyacyo kiravura, ari amababi yacyo aravura, ka gasongo kari hejuru gutya. Abantu nabo bakunda kuyobora bafite groupe sange o please wa cyangwa negative bakunda kuyobora, bumva muri bo bakunda. Hari abantu biremewe gutyo bumva bashaka kuyobora, cyangwa ukaba uba mu kazi ugakora cyane ariko promosiyo ukayibura. Nawe ka kantu k'agasongo kakandika kaba mu nsina, hari insina iyo irangije kugira kurekura ya mashami, hari akantu kazamuka konyine ko ntikigonda, karazamuka aka nimba nakita gute nako nakababi na makoma, ni koma rizamuka gutya riba ryiburungushuye, iyo ntabwo ryifungura riba ryiburungushuye gutya, kakazamuka hejuru cyane ntabwo kigonda. Uriya nawe ni umuti abantu baba bakeneye kuyobora,
sibyo. Okay, ariko ntago ari byo jye none nshaka kuvuga. Nani ndashaka nkwigisha ikintu wakora kiri simple is cyagufasha abo bantu babi kugirira nabi. Njye ntago nkunda biriya bintu bari abantu babari. Umuntu aba gutwa nubwo yagira icyo agutwara jya ugira umutima wo kubabarira. Niki Imana idushakaho. Ariko rero jyewe urumva jyewe n'imyumvire yanjye imyumvire yabo yo iba yumva ko imitima yo kwihorera yo kwihorera no kumva gusa wagirira umuntu nabi banakubaza ngo ushaka kumugirira nabi yagutwaye iki ngo ntacyo niko gusa mwanga kandi sinshaka ko akomeza angirana cyangwa ntago mukunda arambangamiye arakubangamiye ubutaka ni wowe uremye arakubangamiye mubana mu nzima arakubangamiye gute okay cyane cyane muri Bibiliya handitse ngo umwanzi Yesu niwe wavujije neza ati umwanzi wawe wa mbere ni wo mu nzu yawe imiryango iroga abandi irarogana ugasanga umuntu ni umufamiliya uri proche niwe wafashe ubuzima bwawe abugenga uko yumva ashaka ntabwo ari byiza ni wowe wakagize icyo ufasha uwo mufamiliye wawe ahubwo ni wowe umufasha guhura n'imyako n'ibibazo kwica abantu abe ubundi akenshi ntabwo umurozi akuroga atakuzi umuntu utakuzi se akuroga ate agomba kuba azi amazina ya babiri azi amazina ya siko na nyoko urikumva ibintu by'ingenzi bajyana amazina ya babiri amazina ya siko na nyoko yarangiza kuyatwara kayashyira uwo nawe ushinzwe kwica abantu no kwangiza ubuzima bw'abandi hari abantu ubundi bashinzwe bagashaka amafaranga bakayajyana ku bazi ibyo bakora bakabaca amafaranga nimba ari 100,000 nimba ari 200,000 nimba ari angahe ati ngaya amafaranga nyicira runaka cyangwa ndashaka umugenda gutya akabigukorera ariko uwo nguwo kuko batakuzi ntabwo agomba kubikora adafite amazina ya abiri adafite n'amazina ya siko na nyoko hanyuma ibyo bintu bibiliya yabibonye nibyo bya mbere ubundi yenda akamutuma ifoto akamutuma imisatsi yawe akamutuma yenda imyambaro yawe iki ni nk'ibyo ngibyo akurumva umuntu utakuzi amazina yawe utazi siko na nyoko ntabwo yakubona noneho rero ikintu jyewe nshaka gukora wowe ubasha kureba ino video ndashaka guhereza akantu gato gatoya gatoya k'ingenzi ugende ugakora nonaha turi kuvugana ntabwo igihe ndi muri blague ni ubufasha ndi kuguha ni ubusuzugura uri kubara imyaka yanjye biriya bintu bamwe bavuga ati imyaka yawe okay hari n'abantu batabishaka ko mbivuga abo rero batabishaka nabo ni abarozi kuki udashaka ko mfasha abandi ni uko hari abo wishe wangije wishe urubozo ukavuga uti uyu muntu namenye niyo mvi video ntabwo nzamubasha cyangwa arivura akire kandi si uko mbishaka umene uwo nguwo ntabwo aba ashaka kumvuga aba yumva ntavuga abatabizi bakomeze bagume muri urwo rujijo yenda n'ibyagufasha byoroheje wapfa kubona gutya byoroheje bitakugoye akavuga ati nk'ubu uyu nguyu ari kuvuga ibiki ko agiye gutuma umuntu akira kandi ntashaka ko akira ibyo rero ntabwo ugiye mbishaka kandi wowe ntabwo nakora ibyo ushaka ngiye nkora ibyo nshaka ubwenge bwanjye bwambwiye ati kora ibi n'imana yanjye yabimbwiye ati kora ibi nkabikora mbese kugira ngo ngiye nzakora ibyo wowe ushaka oya ngomba gukora ngiye ibyanjye apfa kuba gusa atari ibyo kwangiza umuntu cyangwa kumugirira nabi ariko wowe wumva yuko udakeneye ko mbivuga uri umurozi kubera iki hari abo wangije batazi ko ari wowe avuga uti nshobora kuzahura n'ibibazo uyu munsi rero sinitaye kuri abo ngabo bakeneye ngo simvuge oya ahubwo njye nitaye ku mubare nyamwinshi ukeneye ubufasha uyu munsi rero ndashaka kukwereka akantu gatoya uri bukore yewe ntago mbatuma kuragura ntago mbatuma kuragura simbatuma kuzaroga ujya
aho bakoresha ibyo Imana yaremye byoroheje bigufashe bigufashe bo ntagiye kure rero hari ibintu ukora umurozi yajya kukuroga ntakubone yajya kukuroga ntakubone yanakoresha ubwo buryo bwe bworoheje hari abametri baba babizi batirirwa bajya gusabiriza bajya gushaka ubufasha kuko ibintu bikuroga biba biri hafi aho iwe arabihuza ababizi agatongera bigakora rero nawe ndashaka ngo ukore ibi ngiye kukwereka uwo murozi kuzengereje agazongera kukubona n'Imana ibigufashemo mujye mukora ibintu byose muvuga Imana Imana irakora Imana yabwiye Mose ngo ufite iki hari bamwe baba barihaye ngo no gusenga nta wowe umva umva gye ndasenga kurenza uko wowe utekereza ndasenga nzi Imana cyacyo nzi n'imbaraga z'Imana nzi n'imikorere y'Imana Imana ni Imana ibyo byose Imana ntagitekereza nkatwe Imana hibereye Imana nyine ni Imana hari abavuga ngo ngibyo bintu se no guterekera ibyo bintu ni ubupfumu okay uranga gukora ibyo ufite kukubwira nta mafaranga ndi kugusaba ni ibintu byoroshye sinkubwiye ujye gupfumura ni ibintu byoroshye ndi kukubwira ukore urokora ubuzima bwawe ariko uzatinda mu byumba bagusengera uzatinda mu byumba n'ibinanirana ujye mu bapfumu kuko uri kubona ubuzima bwawe bugeza aho umwanzi ashaka ariko wagakoze ibyo nkubwiye mu kanya gato gashoboka ukarinda ubuzima bwawe none se abo bazungu nizo nganda twizera abo ngo ni ibintu bigezweho da ziriya nganda ntabwo zisya umwuka nta nubwo zijya gufata za mpapuro ziba muri bibiliya ngo abe arizo zitunganyamo imiti imiti iva mu biti iva mu byatsi ibinyuraho ibindi kukubwira ugasuzugura ntabwo bakora imiti yo wazara oya nuko baba babizi akavuga ati iki giti niki niki ibi byatsi ndabivanga gutya bivemo uyu muti bakagukora experience bakamenya bati uyu muti uzakiza umuntu bakawo wowe ufata ugakira nago babikoye hari ni mu byatsi mu biti okay nago nshaka ko dutinda sibyo wowe uri kunyumva ariko ntagaragara gato wowe niwumva uri interesa ubikore niwumva utari interesa nabyo ubyihorere siko bimeze ubyihorere ariko icyo nzi cyo nuko ngewe ndi kuguhereza ibintu by'ingenzi nta mafaranga uri kumva kandi iyo ugiye mu bapfumu abapfumu ikintu bakora aguhereza utwa guhaye nanubwo akwereka ngo ibi akagafungu uhaye cyangwa ibiki dukomoka kuri kiriya giti nase wiye guhaye agafu cyangwa akaguha iki ububona atari ibyatsi cyangwa ibiti nagashaka kukubwira juya nini yire ni siri ya kazi awezi kwambia sekre ni kuweka sekre hapa juya nasema nikikwambia kesho utarudia ninkubwira ibanga ry'akazi ejo ntabwo uzagaruka kandi kutagaruka kwawe ni igihombo ku uwo mupfumu nge ndi kuguhereza ubumenyi uzasigira n'abana bona buzukuru bakabaho badafite bari abanyago b'abarozi bagenda babangiriza ubuzima ugapinga binakubona birakureba n'ubipinga n'ubyubahiriza ukabikora biragufasha sibyo nta mafaranga ndi kugusaba ariko kubera ko ndi kubahereza ibintu ku buntu muzajya mushaka amafaranga kuri mama siko bimeze okay no rero ntatinze ngiye kwereka akantu cya mbere urandika agapapuro ndetse nze nkakwereke ngaka fata agapapuro gutya sibyo kuba hari ibintu byanditseho ngiye kwandika amagambo avuga gutya njyewe mapendo rose nditsiritse umurozi uwo ari we wese ntagomba kumbona yajya kundogesha yakora iki ntabwo umurozi agomba kumbona siko bimeze ukabyandika
Urupapuro rero ndangije kurwandika, sibyo? Ugiye kurureba neza, hano harimo ibintu wenda byatuma utareba neza. Amagambo aranditse sinzi nimba uri buyasome neza. Wabibonye? Sibyo? Jyewe mapendo roza nditsiritse ntihakagire umurozi ubasha kundoga ntakabashe kumbona akoresheje amarozi kandi ndabyizeye mu izina rya Yesu Kristo amen kandi Imana ibimfashemo amen sibyo noneho rero runo rupapuro nkweretse urupapuro ukarufata gutya ibi nibyo jyewe nanditse ibyo nifuza amagambo yanjye n'ukwemera kwanjye ariko nawe bibaye byiza wabikora gutyo kuko ijambo ni rimwe uba uri kwitsirika ntihakagire umurozi ugira gute ukuroga ntihakagire umurozi ugira gute ukuroga ibyo ndi gukora uri kubibona kazinge gutya kazinge gutya kazinge kuri gato cyane ukabona kano kantu ngiye kukwereka ahantu uzagashira sibyo usuzugura inyamo ni bino bintu ndi kukubwira nubisuzugura birakureba ndi kuguhereza ibintu ku buntu hari amafaranga mwari mwanyohere sindabara n'umuntu n'umwe unyohereje amafaranga kuri momo kuri telefone yanjye ya momo kandi mba ndi abantu benshi tureke yewe nubwo ndi guseka nta blague birimo ni ibintu biri serious kandi njyewe nkeneye gufasha umuntu abantu barababaye uzi kujya kwa muganga bakakubwira ngo ntacyo urwaye kandi wenda gupfa ndi gufasha buri muntu wese ukeneye ubufasha wewe basi bikore ubikore nka blague basi ariko bikore mbese ko nta mafaranga ndi kugusaba urangira iki kubikora wabikoze ko n'ubundi ukuri inyuma akurusha intambwe bikore unisengera Imana maze uzarebe ko azakubona sibyo njyewe ndi kukubwira ntabwo njyewe nabona ukuntu ngusobanurira abantu ni abagome we rero ibintu ndi kukubwira ntukabitesha agaciro bikore nurangiza utuze abantu benshi cyane amavidewo njyewe maze gushiraho benshi cyane bamaze kunyandikira amamesaje ati warakoze hari n'abagore bamaze gutwita bireme muri gukinisha insina ni ikintu gikomeye cyane girimo umuti ni igiti cy'igitangaza imana yaremye abenshi bazi ko akamaro kimaze ni ukurya gusa insina hoya ni igiti cy'igitangaza mbabare rero ubikore ukurikize ibyo ndi kukubwira ngiye kukwereka ibindi aka gapapuro aho uri bugashira murakoze rero dore nageze mu murima aka gapapuro ni ka kandi nakweretse ngiye kukazinga nkwereka ahantu ndi bugashire sibyo noneho rero ndi kukazinga kurikirane neza dore ukuntu kameze wakabonye iyi nsina rero dore ndafata insina iresha gutyo nturi kuyibona intoya iri mu wayini ingana gutyo wenda apana icyo kinini hoya ibi binini hoya ureba ko gatoya ni kufata cyangwa utwo dutoya turaho hasi ariko bibaye byiza wakoresha iriya nanjye ndi gukoresha hariya hirya ubwira gutya insina ukayitobora n'igiti ugasa nk'uyitobora ikagera igiti kikagera hagati na hagati hanyuma ugasesezamo iki ka gapapuro agapapuro ngaka ngiye kugasesereza hehe muri cya ya nsina uri kubireba usesezamo hariya ukavuga uti wa nsina we aka gapapuro nditsiritse ntihakagire umurozi ubasha kundoga ngo ambone cyangwa nshobore ntihakagire umurozi n'umwe nshobora amen
ukagerageza ugahuza insina kugira ngo ha hantu nihagaragare, ukahahuza kugira ngo ka gapapuro kahereyo ntihakagire umuntu ukabona no hanze akareko wabona hacyasame cyane, ugafata utwatsi nyine turi aho hafi ugasa nk'utsindagira aho ngaho ku muryango hafi ukarekera aho ngaho, si byo? Urakoze rero, wabibonye ka gapapuro ahantu hagashize. Wowe wandikaho ibyo bya bindi byose ibyo ushaka, jyewe amazina yawe yombi. Nurangiza uvuge uti jyewe runaka mapendo roza nitsiritse umurozi uwo ari we wese ukeneye kundoga, ntakabashe kumbona, ntakabashe kundoga ngo nshobore, kandi mbivuze mu izina rya Yesu, kandi nizeye Imana yanjye ko izabimfashamo ikandinda abo barozi izo nkozi z'ibibi mu izina rya Yesu, amen. Sibyo, ugafata ka gapapuro uragenda kuri insina, iyi insina ntoya apana ibisina insina nini apana natwe dutoya, uyitobora urabona insina ibimeze gutyo, uratobora mu buryo ukagereranya ko cya giti cyinjiye hagati na hagati ya ya nsina, hagati na hagati. Ugafata ka gapapuro ukakoherezayo, wamara kukoherezayo ukagerageza gufunga insina kugira ngo yegerane ka gapapuro kagumemo. Noneho iyo umaze kubikora gutyo rero ikintu kiri bubeho, ya nsina ntuyibona irakura, iyo imaze gukura ikurana ka gapapuro. Ibi ni Imana irema biba bitangaje, ikurana ka gapapuro. Kwa kundi ikuranye ka gapapuro kubera ko insina ari umuti. Reba narababwiye umurozi yagiye kwica umuntu afata cya gitimatima cy'insina bo iki ikira insina kumwe bimeze gutya, si byo? Ya mivovu yivanyeho hariho igitimatima cy'insina, kiriya gitimatima cy'insina iyo umurozi agifite akoriye mihanga akakwica. Niyo mpamvu iyo ufashe kariya gapapuro ukakohereza muri cya gitimatima cy'insina ukinjizamo, si byo? Insina igenda ikurana ka gapapuro, ni ukuvuga ngo the please, kubera ko insina yose uko yakaremwe guhera ku mizi ari umuti, kandi akaba ari nabyo bangizamo abandi abantu abarozi bicamo abandi. Iyo ikuranye ka gapapuro ikintu kiri bubeho, ka gapapuro karaza gushonga nibyo wanditse byinjire muri wa muti muri cya gitimatima cy'insina. Hanyuma rero umurozi yavuze ngo agiye atanze izina ryawe, bahita babona amazina ya kubera ko yatanze avanzemo undi muti wica kandi uvura. Umurozi ntago abasha kukubona, nta nubwo abasha kukuroga. Kanona kaguhaye nta mafaranga umuhaye. Kubera iki? Abarozi bangije abandi, hato na hato umuntu yisha undi. Ntabwo rero ugiye mbishaka, wowe uri muzima, wowe ufite ibibazo. Tuvuge urugero, umurozi arakuruzi, si byo? Arakuruzi afashe cya gitimatima kirambitse hariya akoze ibyo akora, urafashwe ugiye muri koma, bakwirukanishije kwa muganga bakubise urushinge y'amaraso yabonetse gusa bakayabona, bo bahita bayabona aho bari bahita bakora ibindi vuba vuba ukahita upfa. Wamara gupfa bakajya kugushingura bakaza kugusendura nimugoroba. Iyo video narayibahaye ntabwo nshaka kuyivugaho cyane, baba bakoresheje. Noneho iyo wabonye umuntu wawe wabaye gutyo, fata umwanana w'insina iyo atangiye kurwara ujya kuwushaka ukabona ni uburwayi butandukanye utari sire nabwo ko ari ubwo kwa muganga, rambika kimurambike hano ku mutwe. Iyo ari abarozi bari kumuroga ahita atuza, kandi baba bamurogera iki? Baba bamurogesha iki? Baba bamurogesha insina, wa mutimatima cya gitimatima cy'insina, si byo? Niyo mpamvu nkubwira kari agapapuro kohereze hagati muri cya gitimatima cy'insina. Hanyuma ka gapapuro ikintu kiri bubeho, kubera ko mw'imbere mu nsina haba hakonje, ka gapapuro karaza gushonga gashongane na ya mazina ya n'ibyifuzo byawe bizamuka, n'insina izazamuke. Noneho ushobora kumbaza, none se insina ntibayitema? Nigera igihe ikera igitoki bakagikuraho insina bakayitema? Insina bazayitema, bakuyeho igitoki bakayitema. Niyo insina bayitemye na bya bindi byose biri aho ngaho byose aba ari umuti. Ndi kukubwira kubera ko bagenda igihe cyo kuyitema, ka gapapuro karivanze kera n'ikintu cyitwa insina. Aka gapapuro bakagutuma ngo ujye kukareba hari byonyine mu minsi ibiri itatu, icyumweru kimwe agapapuro nta wagutuma ujya kugakura ntabwo wakabona.
kubera iki kaba kivanze kubera iki mu nsina harakonje hanyuma akakivanga ni nari n'insina wa murozi iyo ushaka kukuroga ntago abasha kukubona kubera iki amazina yawe ari gukoresha n'ibyifuzo byawe wavuze ati ntihakagire n'uri ujya kukuroga aravuga ndashaka kwica ntago apfa gukora ibintu ngo acece akoresha amagambo ndashaka kwica nawe rero aya magambo wanditseho n'amazina yawe ugaseseka mu gikoresho bakunda gukoresha bica abantu nawe yabasha kukubona wibisuzugura kuko uriya mutima kiriya gitimatima iyo bakurogeye umuntu bamurogesheje uriya mutimatima bashaka kumwica iyo murambitseho kiriya kino mukabona aratuje sibyo ikintu ukora uragenda ugafata akana k'insina kagufiya hano ni ku butaka akana k'insina karesha gutya katangiye kuzana utunani turiya ari amababi ariko atarazana neza amababi akana k'insina gatoya kadafite amana na mashara gatoya karesha gutya karesha gutya ugafata ugateme ugenda ugatemagure ako kana k'insina gatoya ugatereke mu safuriya uteke nurangiza guteka y'amazi umunyweshe andi umuhagire ahita abyuka agakira nibyo bari kumukorera bikaba neutralize singo wawe muti ibyo bintu nibyo ugomba gukora niba umurwayi wawe ubona arembye kora ibyo biragukiriza umurwayi wowe utararemba fata agapapuro wandike kuri ugira usesekemo hariya sibyo ndi kuguha umuti ku buntu ariko mujye mushira amafaranga kuri momo yanjye kuko ndi kohereza umuti ku buntu sawa rero urakoze wumvishije inama zanjye isomo ryanjye ryagenze neza wowe rero ntubisuzugure sibyo ntubisuzugure guhaye umuti ku buntu nta mafaranga uri kumva ndi kugufasha sawa rero urakoze imana iguhe umugisha